Sha, imisatsi yawe ni myiza. Siko nagwerukaga cyagiye warogoshe. Ubu umwaka umwe imisatsi yahise ikura gutya. Umusatsi se ko uhita wihuta? Tukazi nawe ngiye gutereka, suzi ko nawe nongeye nkogosha nkongera nkasuka. Ese byatewe n'icyo wamugana? Akajyayo nahitaga numva ibintu by'imisatsi nkaba nogosha, ariko rero nanjye ngiye gutangira umva umere nk'uwawe, ahubwo uzanjyana ahantu bagukorera nanjye mpambure bajye bankorera. Disi nuko nishimiye ukuntu umaze kumera neza. Usigaye unaganira warakize. Kuri wakoze cyane, nawe nzi ko nagushimira. Naherukaga nyine kwishima ngo nsubire muri ubu buzima mbere y'uko bino bintu bimbaho. Nta n'ukuri ujye wishima kuko ntabwo wazahorana uheranwa n'ako gahinda, ntabwo wazajya uhora ubabaye ngo ubivemo. N'ukuri Beni, ducisha mu bishima ibintu bizarangira. Sinakubwiye bizagenda birangira gake gake, uzajya kubona ubone birashize. Kubera ko nyine nta nshuti nyine zanjye natuma ziza hano ko zose zizi ibyambayeho, ariko nibura basi ubu utumye nyine nongera kubyibagirwa, undi mba nishimye. Ahubwo anti ntuzongere kumara n'ukwezi utaje kudusura, jya udusura kenshi gashoboka. Nzajya ngerageza n'ukuri nze Beni, nawe urabizi akazi kaba kari ahantu hanze kaba kagoye, ariko nzajya ngerageza nze tuganireho byibuze nongere mbone ibyishimo byawe. N'ukuri urishimye biranshimisha. Nyine kuri ofu yawe ujye tuganire, ubundi nyine nanjye mbyibagirwe. Gusa ntabwo byoroshye, ariko nyine ngomba kubikora. So mbwiye nyine ngomba guhangana kugira ngo ntazarwara depression. Ugomba kwihangana ukarwana nabyo, nta depression. Depression ni imbirega ku buryo kitazigera urwara depression. Urwana ufayitinge, ubyibagize, wibagize ku gahinda kose. Ntabwo ugomba guheranwa n'agahinda Beni, ni ukuri umukobwa mwiza bizagera aho birangire, ubone n'undi mukunzi, urumva ubone umukunzi wubake nawe urwawe, ubyirengagize pe. Nyine ujye udusura kenshi mbyibagirwe, twiganirire. Ndatashye rero, mama ashobora kuba yaryamye, uze kumunsezerana ishyika imbere mu rugo, ndaza kumuhamagara kuri telefone musezerane. Usika akanyuze ugenda? Ni ukuri Beni, mfite akazi nimugoroba. Mfite akazi nimugoroba. Ubwo basi iyo umaranye indi saha imwe, ubu ngiye gusigara muri runo rugo ngiye na mama twenyine, ubu nsubiye kuryama. Mama se azakuganiriza? Mama se akaba yiryamiye nanjye niryamiye. Ni ukuri nzagaruka nafite akazi Beni, kuri promise. Nta kibazo basi, anti wakoze cyane. Nzerere na mami. Nta kibazo ndamubwira. Anti nawe ntuzongere gutinda, ntabwo ugize. Uzasanga noneho umeze neza kurushaho naranabyibagiwe. Oya ntabwo uzongera gutinda, bye. Bye. Reka buriya papa Divine ntabwo aramenyera, namara kwiyakira uzajya umusura natwe tumusure. Iriya nzu se ko atari ye wenyine, azasanga ayo abandi bahuje ibibazo bajye baganira amenyere, nta kundi. Nta kundi byagenda. Ariko mama Divine ni ukuri pe, mbabarire wareka nkajyana Divine tukajya kurarana. Ariko se mubwira wa mubyeyi we, uri gatumwa kuri Divine ni iki mu buzima? Ubu uyu mwana nk'uyu nguyu mugirana ibiganiro byo guto, ubuse uzararana nawe, azararana n'abana bagenzi bawe, bizagenda gute? Divine se hari ikibazo? Twararana, yarana n'abandi bana. Njye ndumva Divine urukundo namukunze, cyangwa uburyo nshaka kubifatamo, cyangwa intera nshaka kubigeraho, atari gutya gusa. Ndashaka ngo bibi ibintu binini kandi bikomeye. Hari ibanga numva nshaka ko tuganira kandi tukisanzurana. Erega ndi umubyeyi. Uri umubyeyi ndabyumva, ariko narakubwiye nanjye ko umwana wanjye ari umwe. Divine ntabwo yansiga muri ino nzu ngo nyiraremo njyenyine, umaze kumenya nuko na Sada ahari none ngo reka mbanze nkubaze. Wabundi waretse tukajyana hari ikibazo. Ubu se Divine namara kwiga kaminuza akabona wenda buruse yo hanze ntabwo azagenda? We yazanakura wenda ashake n'umugabo cyangwa bumenyere, ariko igihe agihari akiri mu maboko yanjye ameze nk'umwana ukiri ku ibere. Mama ubundi kuki wanga ko ngenda maze hatembere ngere no hanze? Use kurara y'umunsi umwe hari ikibazo? Si ibyo rata hakoze n'ibindi Divine. Ngwino tuvugane. Kumana ni ukuri mama Divine. Oya naze byoroshye pe. Oya byoroshye, bigira ibintu byoroheje umume tugende. Niko Divine, mu mutwe wawe uratekereza neza, ufite ubwenge bwuzuye. Urasheze wisomera amababa nta soni, ugiye kujyana n'umugore mwahuriye mu muhanda ngo ugiye kurara iwe. Niko ma? Si mama, uba agiye akagucuruza, akaba afite nk'umugabo wamugutumye, akagenda akakugurisha amafaranga yose arimo kugenda akumenamo. Mama mu bantu bose ntabwo bameze nka papa, uziko wahahamutse neza neza. Uziko yanteye ubwoba, natinya abantu kuri isi, nta muntu wo kwizerwa njyewe nkibona, sibyo? Cyangwa se akaba ari gatumwa. Y'iwabo uriya mwana wagiriwe nabi bakagutwara bakagenda bakakwihimura. Ubwo ntabwo waba unkoreye agataro gashyushye wowe. Mama ntabwo ari kameze, mama nta nubwo ubona kurya saza akanatanga amafaranga akanagira ibiki. Wumva madama ze sura siyo roho, ayo mafaranga nyine yaba yarayahawe kugira ngo aze ayagushukishe. Rero nanjye ndabona naba ngiye kubura ubwenge meze nkawe. Oya mama reka ibyo ngibyo rwose, reka gutekereza. Kuki utatekereza basi n'akantu gatoya keza kuri we? Ibintu byose ni bibi. Uriya mugore afite amafaranga n'iki ku buryo agenda akakugura zahabu imeze iki, akaza akayikwambika, icyo ni kimwe. Akongera akaguhereza amafaranga 50,000 buri munsi, akagura ukenda ikagisiba muri uru rugo. None ngo nari ngiye gusaba Emilia ngo tujyane ajya kundaza, ajya gukuraza asura umugabo urara umukorera iki? Mama reka ngende ngereyo, n'ubundi se ko ntazagumayo, umunsi umwe nkagenda nkamusura nkagaruka. Mama igihugu nitambarare ahubwo ndagiye. Uzabage wifashe igihugu nitambarare. Nitambarare nyine ka nigende. Divine, listen to me carefully. Uriya mugore ntakujyana. Ubyumve. Uriya mugore ntakujyana. Ko se mama njye nzajya mpora hano nicaye nkaho nta hantu nzi. Sema yagiye. Sema yagiye. Mama yagiye ahubwo yambwiye ngo gusezere. Yagiye atansezeye we. Ese ko wari uryamye nzogukangura yambwiye ngo gusezere. Se nari nsinziriye. Mwajya muganire. Shama umvanye kure nari ndi kwitekerereza. Tekereza iki se kandi? Twavuganye ngo iki? Oya ntabwo ari biriya. Nari ndi gutekereza ukuntu nabana nkajya kureba Divine nkajya kumusura. Nukuri nkamubabarira. Ubu ndabizi nawe arahangayitse kandi nanjye birampangayikishije. Nasanze Divine ndi kumurenganyiriza ubusa kuko ibintu byambayeho nta ruhare abifitemo. Nta mpamvu rero yo gukomeza kumurakarira. Genda umusabe imbabazi umubwire rero nshuti yanjye narakurenganije. Erega buriya buri wese azabazwa ibye. Ise ni se, umwana ni umwana, ntaho bihuriye. Ntabwo umwana yazira icyaha cya se. Sibyo? Watekereje neza mwana wanjye, sibyo? Ndabizi yarahangayitse. Yarahangayitse nyine ukuntu mwari inshuti. Kiriya gisimba gitume mushwana koko. Njye na Divine turi inshuti zikomeye. Watekereje neza pe. Ntabwo yorohewe. Ntabwo yorohewe. Hakuze kubona ugwa ibintu bikugwaho utabizi. Ni nawe ubabaye ahubwo kukurusha uko ubabaye. Noneho ukuntu amubwiye nabi se barambabarira. Barakubabarira. Akubabarira abana ntabwo bajya n'urubyiruko ntabwo abantu b'urubyiruko bajya babika ibintu. Ntabwo yaba yarabizirikanye ngo ugere agushwishurize ku muryango. Arakubabarira humura se kandi nawe ugende wacishije make. Ubwo Divine ibyabaye byarabaye, mbabarira twongere twibere inshuti, twongere tujye twiganira, ujye unsura nanjye nzajya ngusura, tujye duhura tuganire. Azagezaho kunsura kenshi kuko njyewe umukeneye cyane. Nta kibazo. Basa narahari. Bitwaye iki se? Ubonye n'ubu yazaga mu karara. Ahubwo ndatambwira mama we abanza muduhe n'icyumweru. Ariko wowe umuntu waguha umwana barinde koko. Uyu muntu si simbabaye. Reka na nyina bamukeneye. Nyine mama yanyumva nose njye rero mfite. Umusabe nibamuguha rwose do muze muryame, uburiri burahari ntimwabuze ibyo murya. Tantine Emma yambwiye ngo azajya agaruka vuba ngo ntabwo azongera kutwara. Ariko murakunda nawe n'uriya mukobwa. Ega Emma ni umwana mwiza kandi aranyumva ntabwo nyine ameze nkawe na nubwo njya ndakarira. Kose mama nzamara hano mu rugo koko. Mama, mwambabare kuko nkajyayo. Divine, simara nkubwira ko nta kintu nzakwima. Ngo mama, ariko umutima wanjye nimba utarimo kunyumvisha ibigiye kukubaho. Mama nta kintu mba ni ukuri. Uriya mugore ntabwo amushira amakenga. Mama nta kibazo cye ni ukuri. Divine, karama, ndagukunda nta kintu nakwima. Nanjye ndagukunda cyane. Ngaho ugenda urare rimwe. Ariko ejo uzagaruke. Rero nzagaruka. Akoze ntabwo nzatinda. Nzasanga wankumbuye. Kandi saba umwana mwiza ujyana ikinyabupfura mu rugo rw'abandi. Jya ubyuka kare ukora uturimo. We gusamara. Ntacyo ubwo muganira nyine umuntu agira umuntu baganira bagahuza, ubwo niwe muhuza ajya gusura ze muganire. Sinabahaye umwanya mukaganira. Muzi ko tantine yamfashije kongera kumva ameze neza. Ntabwo nyine nyiri kumva mbabaye cyane nubwo bitabura ariko aramfashije. Nyine anganirije ibintu by'ubwenge. Emma ni umubyeyi mwiza, Emma aritonda. Mu bintu bye byose ubona bivuga gake gake, ntiwamubona yasamaye. Nganirije ibintu by'ubwenge, we ntabwo nabikubwira n'amabanga yanjye. Yagumane, pfa kuba yabikubwiye. Niba yabikubwiye bigumane, niba byakunyuze bibika ku mutima wawe, njye urabimwe ngo bimaze iki. Njye rero kwitegura ngiye kwirebera Divine, suma noneho ndaca hehe. Mva kandi. Banda ariko ninde ugushinzwe? Basi kangende nambaye ingofero n'agapfukamunwa. Ibyo ni uguheranwa n'agahinda kandi icyo ntashaka. Buhuka, uyereka ndereze bwire ndagenda nijoro. So umuganga uri kumera neza. Umunsi wanahagurutse ukajya ugenda nkabona uragiye nibwo nzemera ko umeze neza, ariko ntabwo uramera neza nukajya umbeshya. Ikibazo barahita bankora ibintu bajya bankora bamvuge nongere mbyibuke. Ndajyayo nijoro. Utangiye kwiba. Ariko mfite icyizere ko ibintu bizarangira. Nanjye bizarangira. Okay. Kagende. Bitekerejeho. Yego sha. Jya bohoka wigendere. Gusa nk'uko nabikubwiye, uriya mukobwa ameze nk'umutima wanjye niwo upompa amaraso atembera mu mubiri wanjye. Nta kibazo rwose. Iyo ku mugoroba azaba yaje. Emile sha ni ukuri buriya ndakubashye ariko. Nta kibazo Divi urangije kwitegura. Mana nasoje. Divi umaze kwitegura se? Nari nshoje mama. None se ko ndi upakiye ibikapu ntabwo uzagaruka? Kumana mama, igikapu kingana gutya ubu natwaramo iki? Twembi kandi uzagaruka wambaye. Warimo imyenda iwa kurara ntawe nzagaruka kurarana gusa. N'utuntu ntabwo azatinda. Kuri aho dutoya duto duto. Reka tugende. Ntacyo reka nsigare nanjye nihiringa muri iyi nzu jyenyine. Ejo azaba yaje. Umenye ko nta ndi buteke nzongera kurya ari uko wari. Yego ko mama ejo tuzasangira iby'ijoro. Bye. Sawa sha reka. Divi. Umva nkubwire. Rero mwana wanjye wirinde uriya mugore nubwo muguhaye mukaba mujyanye, ariko ikindi cyose azajya guha ajya abanza aryeho, naza n'ibirahure bibiri ujye umujijisha abitereka hagenda ubihindure ku buryo mwana we rega mfite igishyika. Umwana kimwe nzaba nditwararika. Ikindi ugomba kwigira umukobwa mwiza ukiyubahisha, umva ugomba kugira ibanga ukabika ibanga ry'uru rugo. Ugomba kugenda uvugavuga ngo ubone ko ufite ubugambo bwinshi. Genda ube umukobwa w'umutima. Imana ikurinde. Reka nze mbaherekeze rero. Turahageze rero mu rugo. Wisanzure wumve ko ari mu rugo nta kibazo rwose. Sibyo karibu rero. Zana twasize mubikire nako tubikire mu iki gikapu. Wumve ko ari mu rugo nta kibazo, sibyo? Yego. Cyane nishimiye kongera kukubona, nishimiye ko ugeze mu rugo. Ahantu heza. Cyane heza ntacyo hatwaye, ariko kuba tuba turi kumwe nibyo byanshimisha kurushaho. Ese uru rugo rubamo wenyine uruzi rungana gukira urupangu? Iyi nzu mba ndi njyenyine pe, ariko kuba uhari ngiye kumva ko ndi kumwe n'umuntu. Wibamo wenyine? Ndimo muri iyi minsi njyenyine, ariko turi kumwe. Umva ko ari mu rugo nta kibazo, ni ukuri ujye uzurare n'iminsi n'iminsi nta kibazo. Turi kumwe biranezeza cyane. Kamushakira kandi koko. Divi nkuzaniye utuntu tubiri rero uhitamo gukunda. Kunda amata, kunda akaji. Nywa amata. Bakorera amata. Ubundi abana bakwiye kunywa amata. Asa n'ayawe. Nawe ntabwo uzi umwana cyane. Uri umwana. Shaka umwana nyine. Kandi ni ukuri pe. Nejejwe nuko usohoye. Nejejwe nuko ugeze hano. Ntiwuzane akantu ko gufatisha. Kwicara amata kutanywa si unywa nta kibazo. Ryoherwa rero. Ubu dusangire se? Udukeke si utw'abana. Wowe ahubwo reka nkurebere tutanyweye amata ze. Isanzure. Isanzure nta kibazo none mu rugo. Zagushimira. Sanzure hano ni mu rugo ntacyo bitwaye pe. Ngenda nta kibazo. Hanyuma se andi makuru. Shamana nyina nari ngukumbuye nari nzi ko mama watakuma mana yanjye nari nagize ubwoba. Mama ntabwo yabyanga. Iwi nari nagize ubwoba mvuga ni mana yanjye atakuma yabigenza nte koko. Komeza uryoherwe. Hano se urahabona gute? Ni heza. Ishimire rero, ishimire kuba cyane. Yego. Niko nyine mama atakemera ko nyine nyamusura kenshi. Oya azabyemera. Azabyemera nabonye ari umubyeyi mwiza, azabyemera. Sibyo? Ujye uza uhamara iminsi, dutemberane, dusohokane. Ga mama nawe ari wenyine. Akarakuze. Bari wenyine se ni mukuru ubundi se muba muganiriye. Uhagiye ku ishuri akenshi aramenyereye. Ngenza wenda nko muri wikendi. Yego, ujye uza muri wikendi twirirwane ubundi musohokane dutembere, sibyo? Ngaho njya mbona mfite. Rwose.